Africa. Regarde la musique. Musique n'a rien de chez nous. Zamgo est tout akano. Abantu bose baguze amazu kamwe na mazimi ya 25 nabwo mbyana na ati no mazimi ya 3 cyangwa ingahe 25 years is different abafana mutuze irumva mugenze gake nabwo abanzi nka King James arafite inzu ngira ngo nabandi barimo bazifite kandi nabwo ubona igihe bamaze musibyo so amafaranga azirigiye y'umuziki kutwara neza urumva gukomereza ino gukomeza urumva cyangwa se you know to be consistent nabwo azo kubitaka kamwe ngo bake inzu cyangwa mu myaka imeza cyangwa ingahe you understand so ikintu kinababwira nuko abantu bose bakoreye interview abanzi nyarwanda barakora kandi turacyakora turi muri Coge Bank nyango yabonye kubera ndiye musibazanye na gataka ngwira nayo mara uvugire mu uvugire mu gataka urumva Coge Bank nayo ni kuri kwimanzo abantu bari wenda kuvuga ngo abanzi nabo tuguri amazu abanza modoka barayafite ari n'uyigura akayigurisha urugero ngewe you know ari n'abafite mu moto 10 bafite business itandukanye ariko nabwo twavayo ngo tugende hari adushire ibintu byose mufite moto eshatu mufite restaurant no urumva ndabesha bro yeah man